Inkongi z'imiriro Minisiteri ishinzwe gucyura impunzi no gukumira ibiza Midimar ivuga ko ziza ku mwanya wa gatatu nyuma y'imyuzure n'inkangu mu gutera ibibazo by'ibiza mu Rwanda birimo gukomeretsa abantu cyangwa kubahitana no kwangiriza ibyabo. Midimar isobanura ko ubusanzwe gukumira ibiza byoroha kurusha guhangana n'ibibazo bitera. Aho ifaranga rimwe rikoreshwa hakumirwa ikiza rigereranywa n'ijana akoreshwa mu gihe cyabaye. CP Emmanuel Butera ukuri ibikorwa bya polisi y'u Rwanda avuga ko uburangare bwa bamwe mu baturage no kuba hari abagifite cyangwa abacyubaka inzu zitujuje ibyangombwa bikumira cyangwa bishobora guhangana n'inkongi ari bimwe mu bikibangamira gahunda zo gukumira inkongi z'umuriro. Minisitiri ushinzwe impunzi no gukumira ibiza Seraphine Mukantabana asaba abaturage kuba maso birinda izi nkongi. Ibi ngo bijyana no kubahiriza amabwiriza ya Minisitiri w'Intebe yashyizweho avuga ko buri nzu ifite umuriro w'amashanyarazi igomba kuba nibura irimo akuma kazimya inkongi kazwi nka extincteur. Minisitiri Mukantabana avuga ko hagiye kugenzurwa uko aya mabwiriza yubahirizwa haherewe ku nyubako zihuriramo abantu benshi. Ku bijyanye n'inyubako zihurirwamo n'abantu benshi, iziri kubaka ubu ni ukuvuga ngo zigomba kuba zujuje byose. Zaba zitabyujuje ni ukuvuga ngo ntabwo azamuha uburenganzira bwo kugira ngo iyo nyubako we iyo yemerwe kuba yaturwamo n'abantu, ibyo bita permis d'occupation. Ku zari zarubatswe kera nazo ziragenzurwa, babaha igihe cyo kuba bamaze gutunganya ibigomba gutunganywa. Ibizaba bidatunganywa nyuma y'igihe tuzaba twatanze izo nyubako zizafungwa ku buryo nta muntu wongera kuzijyamo. Iri genzura ngo ni kimwe mu bikorwa birimo n'ubukangurambaga mu baturage bizaranga icyumweru cyahariwe kugabanya ingaruka ziterwa n'ibiza cyatangiye kuri uyu wa gatatu, ubwo ku nshuro ya kane u Rwanda rwizihizaga umunsi mpuzamahanga wo kurwanya ingaruka ziterwa n'ibiza. Hatangazwa amabwiriza ya Minisitiri w'Intebe arebana no gukumira inkongi z'umuriro mu kwezi kwa karindwi uyu mwaka, hari abaturage bagaragaje ubushobozi buke nk'imbogamizi mu kuyubahiriza. Cyakora polisi y'igihugu igaragaza ko ifite ibikoresho birimo n'imodoka ishobora kuzimya inkongi y'umuriro yakwibasira inzu y'amagorofa agera kuri 58, igasaba abaturage kujya bihutira kujya ibimenyesho. Felix Uwitonze, TV10.